Hari igihe ukoresha amavuta meza ariko ugakomeza kuzana ibiheri, cyangwa ugakaraba ukumva mu maso yawe usa nkaho imyanda itashize ku ruhu. Ntabwo skin care zawe igihe cyose ukisigira ku ruhu ruriho imyanda, igihe cyose wisigira ku ruhu rutozwa neza. Niba utazi double cleansing, ndakurahiye uzashya. Amafaranga yawe urimo urayatwiga. Cyangwa niba double cleansing uyikora nabi, nabwo uruhu rwawe ruzakwereka ko rutishimye. Uyu munsi tugiye kwiga double cleansing icyo ari cyo, uburyo ikorwa n'amakosa ukwiye kwirinda. Niba ushaka uruhu rwiza rudafite ibiheri, rufite ibibazo ibyo ari byo byose, urebe ino video kugera ku musozo uzambwira. In a world where beauty's prized, Yakwel is here, we've got the guide. For skin so radiant, pure and bright, we'll be your partner day and night. Double cleansing ni iki rero? Double cleansing ni ukoga isabune yawe inshuro ebyiri ku mugoroba. Navuze ku mugoroba, ntabwo navuze mu gitondo. Impamvu rero yo gukaraba isabune yawe inshuro ebyiri, ni kwa kundi tuba twisize makeup, ni kwa kundi tuba twakoze reapplication ya sunscreen inshuro ebyiri. Inshuro ya mbere ukoresha oil base, ariko mu gihe utazifite ushobora gukoresha imwe, ariko mu gihe uyifite ubanza iyo ya oil cleanser ukaza gukurikiza ibisanzwe. Hari uwakwibaza ni ese ko mfite oil skin, cleanser igizwe n'amavuta ntiyatuma uruhu rwanjye ruba clogged, ntiyatuma uruhu rwanjye rukora ibiheri? Hoya, izi oil base cleanser zikorwa bijyanye na skin type yawe. Akamaro kayo, icagagura za makeup, icagagura sunscreen tuba twisize umunsi wose, icagagura ibyuya, icagagura indi myanda yose iri ku ruhu. Ibyo bigatuma uruhu rwawe ruvaho ya myanda mu buryo bworoshye, kurenza uko wakabikuyeho n'isabune imwe. Mbese double cleansing nko kubanza gukubura mbere y'uko ukoropa. Ujya gukoropa hantu uri gukoropa hasa nkaho hameze neza. Impamvu double cleansing itanga umusaruro ni iyi ngiyi: iyo woze gusa hari byinshi cyane uruhu rwawe rudakuraho. Ibyo bikazatuma pores zawe ziziba, bigatuma uruhu rwawe rudahumeka neza, bishobora no gutuma uruhu rwawe rukora ibindi biheri bya hato na hato kuko ruba rurimo imyanda. Nanone iyo ukora double cleansing, amavuta yawe yinjira neza mu ruhu, ya makreme yawe, ya maseramu aragenda akinjira neza mu ruhu, nta biranega ibiri ku ruhu. Niyo mpamvu abakiriya bacu benshi iyo batangiye gukoresha product zacu tubagira inama yo gukora double cleansing ku mugoroba, cyane cyane iyo uri wa muntu ukoresha sunscreen n'ama makeup. Babona umusaruro ku buryo nabo baraza bakabitubwira ati product zanyu ziri kumfasha. Nawe iyo ari wa muntu uwikarabira uko abonye, akenshi hari igihe umusaruro utaboneka. Double cleansing ntabwo ireba buri wese. Double cleansing ikorwa gusa ku mugoroba, kandi igakorwa iyo wakoresheje ama makeup cyangwa igihe wakoresheje sunscreen. Ntabwo bibaye byiza wayikoresha ari uko wakoresheje sunscreen ukanakora reapplication. Nawe iyo double cleansing uyikoze gusa, ushobora gutuma uruhu rwawe rwuma cyane. Ku ruhu rwawe nta myanda myinshi iriho, ibyiza double cleansing wayireka. Amakosa rero ukwiye kwirinda kugira ngo product zawe ziguhe umusaruro: niba ukiva muri douche, niba ukimara gukora double cleansing, hita wisiga amavuta yawe wisiga, uretse retinol gusa, ibindi byose byisigwa ku ruhu rutose. Oga neza cleanser zawe ku mugoroba, kora double cleansing, karaba isabune ya mbere wiyunyuguze, ukarabe indi sabune ya kabiri nabwo wiyunyuguze. Ibyo ngibyo bikorwa ku mugoroba, nongeye mbisubiyemo. Mu gitondo ho isabune kuri benshi, nanjye ndimo, ntabwo njya nkaraba isabune mu gitondo. Isabune kuri dry skin, cyangwa niba wabyutse ugasanga uruhu rwawe nta mavuta menshi ariho, isabune mu gitondo si ngombwa. Karaba amazi gusa. Sinzi niba ako kantu kari kumvikana. Mu gitondo isabune si ngombwa, isabune ikoreshwa gusa ku mugoroba. Irinde nanone gukoresha ama cleanser akaze cyane, uyakoreshe buri munsi. Ugasanga urakaraba ama acne wash, amasabune arimo salicylic acid cyangwa za benzoyl peroxide, ukazikaraba buri munsi. Ayo ngayo ni amakosa. Zizumisha uruhu rwawe, kandi iyo uruhu rwumye twarabibonye ko bituma uruhu rwawe rukora ibiheri bya hato na hato. Cleansing twabibonye si ngombwa cyane niba uruhu rwawe rutariho imyanda, niba udatuye mu mavumbi menshi, double cleansing si ngombwa. Niba udakoresha sunscreen inshuro zirenze ebyiri ku munsi, ntabwo double cleansing ari ngombwa. Niba nanone udakoresha makeup, double cleansing ntabwo ari ngombwa. Double cleansing ireba wa muntu w'ama sunscreen nyinshi cyane, inareba wa muntu w'ama makeup menshi, ireba wa muntu utuye mu mavumbi, wa muntu ugira ibyuya byinshi cyane,
uwo nguwo niwe double cleansing reba. Nawo niba nta kibazo kindi wifite, ikarabira isabune yawe rimwe, kandi mu gitondo wibuke ko twavuze isabune atari ngombwa igihe uruhu rwawe rutakoze amavuta menshi cyangwa igihe ufite dry skin. Niba rero wajya gukoresha skincare zawe ukabona uruhu rwawe ruri gukora ibiheri bya hato na hato, cyangwa ukabona uruhu rwawe ntabwo ruri kuryoha, nizere ko ugiye gutangira gukora double cleansing. Kora double cleansing, ubundi nyuma y'icyumweru ngewe uzaze unyibwirire niba ko ibi wize uyu munsi hari icyo byakumariye. Dukurikire niba uri mu bantu bifuza kwiga skincare, kuko hano skincare tuhigira ni skincare utazasanga na ChatGPT, ni skincare utazasanga ahandi hose.